Umusaza do, nta muntu umwe uri guseka, na mikoro bayizimije, man. Do, bajya kuri amamoto. Do, do, hey! Do, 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 barahiye, dore barahiye, ni ukubashya. Ukumva ko nakorohera wowe nabi? Nta muntu nigeze mvuga nabi. Ndinze nkora, ndi muri industry, nta muntu n'umwe ndereka umutima mubi, kabone n'ubwo naba nk'umufitiye. Niki, niba ari nawe umutuma, niba ari nawe umushuka, ariko sinkeka ko uwo mutima uwufite. Miki, ntabwo nakubureminga, ntabwo nakubureminga wowe. Uwo nta mutima mubi ugira, uhindurwa n'abo mubana. Hindurwa n'abo mubana. Hindurwa n'abo mubana. Bwaje bukora bushaka kandi urabikurira abantu b'abasaza. Mukora ibyo mushaka. Banyarwanda, banyarwandakazi, umuntu nkurikirana umunsi ku munsi, uyu mugabo ni umwanzi wanjye. Uzi kugira ngo umuntu abe umwanzi wawe, ubimenye, ugere aho ubimenya, warangiza ukabihisha ngo bizarangira, ukabihisha ngo bizarangira, we ari kubisohora. Nyuma ya biriya bintu byose bimaze kurangira, naracecetse, turabyihorera, biranarangira. Wowe uri no kuza mu bitaramo byanjye, ugashimishwa no gufata telefone ukansebya, ugashyiramo n'amagambo mabi. Jesus akuyoboke, Jesus agukorere buri kimwe, Jesus abohora umutima wawe, Jesus, Imana ize, Imana iguhindure, bro. Iyo mitima mubi mufite muyireke. Daddy, buriya iyo uri nko kumbwira ngo jari ku Mana yanjye, iyo uri nko kumbwira ngo byihorere, nakubwira ngo uracyari ku isi, uzabibona. Urabyibuka abantu bakugenzeho ukabahisha. Daddy, jya umbabarira. Kwanza ubu ngubu nta nama zanyu nkeneye. Mufite uko mutwara mu buzima bwanyu, mubutware uko mubishaka. Nanjye mureke nkore icyo ngomba gukora, mureke nkore igikwiye. Ntabwo nzigera ngupfukamira ngo nanze kuza kugusaba imbabazi. Ngusaba imbabazi se urinde? Ngusaba imbabazi se nagukoreye iki? Nanze kuza kugusaba imbabazi. Hako mwana, iyo mubona muheza umuntu, mukamuheza umuntu akabihorera, mwarangiza mukarenza, mukaza no kongera mukongera no kuza kunshakaho ikibazo. Wowe nta mbaraga mfite zo kugukubita, ariko ibi bimenyetso byose ngenda mbona byo kunyangiza, umunsi umwe muzakagwamo, nibwo muzamenya uwo ndi we, nibwo muzamenya imbaraga mfite. Usuzugura umupolisi utazi inshyi azagukubita. Mwagize ikinyabupfura, mukubaha, mugashaka amafaranga, ko mufite imbaraga n'ubwenge, ko mufite ibintu byabahiriye, mugakora, mugashaka ibiceri, mukabaho, mukubaka, mukaba. Mukabyara abana, mukabaha uburere bwiza. No, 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 no. Eh. Iyo muri shabara, uko mbonye video, bro, cyangwa ikindi kimenyetso kingaragariza ko mu nzira urimo nanjye ndimo, turi mbiri mbiri. Nakubwiye ngo ndi umupeti wavuye i Bengazi, ndi umupeti wavuye i Bengazi kandi uzi gushaka ibiceri, bro. Ntabwo naje gukina njyewe, nta nubwo naje gukina namwe, ntabwo naje gukina mu mafaranga, ntabwo nkunda imikino. Nujya umbona ujya untinya. Uri umuporomo mwiza, ufite imbuga zimeze neza, ufite imbuga washyiraho ibintu abantu bakabikunda, uri kuzikoresha usebye. Ibaze gufata uwo mwanya mikibwira umugabo wawe. Rero stop, stop it, muhagarare hano. Kereka ni mu ndoga, keretse ni mu ndoga. Keretse ni mu ngonga nk'amaguru, muri muca amaboko. Kandi nabwo ubuzima ntabwo bushobora kurangira gutyo. Musa muzangonga ndi ako mwakoresha n'andi mayeri da, mwakoresha n'andi mayeri. Ay, n'ubundi ubuse ko imodoka yanjye yari iparitse, niba muracyabona ngenda mu modoka, si mpamvu nayihaye umugore nkamubwira ati jyana, n'ubundi abafana bagiye kungurira indi. Ahubwo mukomeze mu ntere ya nkunga rata, twigurire ya Range Rover. Harya kode ni kangahe? Nayo nyibabwire: 16 94 9. Muntere inkunga, mushyire kuri kode, kuri nimero ni 0781967293. Noneho ngende muri Range Rover. Buse murajya he? Murohereza ibisasu byo kwa Gisekedi se? Biraca hese ko dufite ibibimira? Murabicisha mu zihe nzira se? Ko muri abajeni, mufite ejo hazaza. Ubu kweri ko nikorera comedy, nkikorera filime kwa Kiramani, mwari bwabone hari umuntu ngirana ikibazo nawe muri iyi industry? Hari umuntu mwari mwabone nagiranye ikibazo? Kuki ibintu byose ari mwebwe? Kuki ibintu byose ari mwebwe? Kuki ibintu byose ari mwebwe nkomeza kugirana ikibazo namwe? Ikindi kandi nkaba naranabaretse, narabihoreye.